Ko si kovinge si iki? Ese warabimenye? Oya. Dore ngo abagore bagira batya, hari akantu k'agatanda kameze nk'ako ku bitaro. Yakagiye hagira gute? Harya ngo akagarama amaguru ati we. Akaguru kamwe kagashyira he? Akaguru kamwe akagashyira akanda. Amagana he? Ku gatanda kararamye atyo, ubwo warepfiriye aracuramye atya. Byamaye ubwo mu munsi wagege habaye gute? Ubwo muri downtown urumva habaye harya. Sikovi, nawe urakasa umutwe gahambirwa ngo muri downtown, urasekeje ntako utagize. None se ubundi ibyo bintu byose abikora agamije iki? Umwana w'umusore ubwo akabarara. Yamara kuza? Akaba afite akantu ngo utuntu bashyira ngo akajya agira atya ati hwi. Arimo arakora iki? Ngo arimo akora amasuku muri downtown. None se Sikovi, bikorerwaho ibyo? Ntabyo uzi? Reka da, Nyarugenge birahari se? Naciye ahantu. Hoya, buretse gato, pasiteri se akaba yivugishaga kuri ataramenya? Ntabwo aramenya ko ibyo byaje ngo abantu bakomeze bakizwe. Iyo yububububu, kandi pasiteri wasanga ataramenya ko n'abo bana bakora amasuku hepfo aho harimo n'abaririmbyi. Bararirimba. Iyo kandi ntibibabuze gukomeza gukizwa. Bazatinda ariko azaza. Byamaye inka, ubwo byagenze gute kugira ngo twisange aha hantu? Simbabeshye, ni nka kwa kundi muba mwicaye ahantu inkwanga igatera, ukabona umusozi wagiye muri mu gishanga mwari mutuye ku mpinga. Iyo. Ubuyobozi bugezweho, nta muntu ngo ukigira akantu ko kugira atya. Hey. Reka da, ngo ujyeyo bakayibeshya bagakozaho bati shwi. Ariko abo ni abagore b'abasirimu. Abagore b'ibintazi. Eh? Abagore b'abasirimu ntabwo. Nako b'abakire. B'ibintazi. Naho abakobwa bo? Abakobwa bo ni abakobwa b'ibishwi. Byamaye inka, nibo bajyayo? Nibo bajyayo. None se ubundi kumukorera isuku hepfo iriya muri downtown wavuze nta kibaye, hari ikibazo? Rega mujye musirimuka mugendane n'iterambere. Ko atarazana amasahani mu mujyi bayamwogereze? Nese. Ntabwo yasirimutse. Ngo iki? Ubwo se ntidushigaje no kujya tubaza aho baborosa amenyo tukayajyanayo? Ngiye ndumva niba ari isuku imujyanye gusa ntari ikibi, ni uko yagenda wenda umupure bakawumenagura amazi bakayamena kandi bitari ngombwa. Ubona si igihe kitageze ngo umuntu abwire abantu ati munyogereze ubwonko? Niba umuntu atangiye kujya kwikoresha amasuku mu myanya y'ibanga rero. Iyi shusho urimo urayireba? Downtown igize itya, umuntu afite akantu arimo yogosha ahengamura yigizayo agarura kaki. Hoya Sikovi, ngewe ntabwo ndi kureba ishusho y'uwo muntu wagiye gukoresha amasuku muri downtown yiwe mo imbere hagati bakata bagira, ahubwo ngewe ndimo ndareba ishusho y'uwo musore guhakoramo amasuku muri downtown. Bombastic side eye. Niko buriya ngo uzi ko we nk'umuntu uba ushaka kukurongora ngo aba ashaka gukorera iki? Kumana, uzi ko njyewe umuntu ushaka kundongora mbona ashaka kumemukira. Gute se? Paka ugatekereza kumemukira undongore, bro. Utajyana nawe kwibwejaguza aho, John nawe ntiyakurongora. Oya suka man, ukangubwiza ukuri, ni akagambana ko ngako, uzi ko buriya Junior ntazanamureka. Gute se? Shaka uzansambanya. Hoya Jacqueline, harabwo umuntu avuze gusama yakaba avuze kurongora. Ese kurongora ni ukuri? Hoya, ni uko bitakunda, ni uko utabyemera wenda, ariko uwo umuhaye yawuvuza da. Junior ni inshuti yanjye. Ku buryo se umuhaye uwo musuwagege wawe atawusasanura akawusobanura? Ntabwo yabikora buriya, ntuzahemukire inshuti yawe, kirazira. Gute se? Nese wowe wandongora, avugisha ukuri? Ahubwo wowe wandongora, niko ngo warabyutse ngo usanga nta kiriho, nk'umugabo arakubwira ngo kuba utagifite ngo uhita utaha iwanyu, kuko n'ubundi ntacyo waba umariye, ngo ujya kurekarama ngo bagukorere iki? Barakima. Bamaze kukiguha? Barasinya. Ngaho abaganga barasinye gusa urigendera. Bashyiraho n'ifoto. Harya umugabo wawe ko natare kumwibuka, ubundi ubwo muri rusange cyari icyande? Ni icya Farije. Eee, igorate, umugabo wawe yitwa Farije, urangije? Ndangije kukizana nyishyira mu murenge. Ariko hari nta. Mbese waritoye ukijyana mu murenge, ntiwababaza icyabaho kiri? Babajije ati si icy'umurenge kiri he? Ngo ntacyo. Mbese undi warinda gutanga icyawe yubaha icyo mu mudugudu? Nayo nabaha icyo mu mudugudu, barambwira ngo cyarabuze. Ubwo bakubwira ngo iki? Ubwo barambwira ati ngo zana icyo ngicyo tugifotore, ubwo ujyane fotokopi. Urangije ubonye ugihaza ukibahaye, bavuga ngo iki? Ati ubwo tugiye kubikurikirana, ubwo ukizanye tuzaguha igisubizo mu kwa karindwi. We sabi, ngo nibaze nde? Ibaza umuntu nabwiye nireba kuno ba Bruce Melody bakoraga indirimbo zikaba zirimo abakobwa bambaye amakariso. Ekibwire ni hari umuhanzi tuziranye. Ashaka abakobwa bo kumubyinira bakamukezereza bambaye amakariso. Hanyuma ngo uramubwira uti: "Jayo ukeze baguhereze amafaranga." Ngiki? Injiji ngo ariko ngo nsabi ngo urukumbwira ngo ninje gukeza, ngo ubwo bwaba ari ubuzima. Ndetse ababikoraga bo ntaho ari abantu. Urongera uramubwira uti: Ntaho bagiraga abasheri. Ubundi si ubwo cyabyanze kikubwira ngo iki? Ngo ntaho caje mu ndirimbo cambaye ikariso. Ubwo kibyanze, ubwo wowe wakoze iki? Ndacihorera, ndavuga ni ngaru siga, ubwo sinzi ikizaguta. None se sa ubundi ubwo wowe wagira ngo umukobwa mukundane yambaye ikariso koko? Abajagamo nta basheri bagiraga. Urabizi neza ko babagira? Barabagiraga cyane. Ubu wagira ngo abandi bagabo babone ubwambure bw'umukobwa mukundana? Oya, si amafaranga se? Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga.